itatu curuza urumogi imyaka 2 ndunga imyaka 3 tuyazamure ugeze mbabwira reka dukubitire Imana amashyi. I love you, Papa. I love you so much. Kandi you know that. Uyu mugabo sinzi ngo n'ikibazo kwitura, ariko Imana yonyine niyo izi ikibazo kwitura. Uzaba ibiganza byacu. Twongere tuyazamure niba tunezerewe Imana. Namwe muri iyi Imana muzamure. Reka tayo Imana itokura umuntu. Tuzamure tuyagerageze.
Jesus
cyane, ariko cyane cyane si byo bituma turirimba neza. Cyo tuma turirimba neza cyane kuruta ibyuma, uko Kristo agera muri twebwe. Iyo Kristo yageze muri wowe azahinduka bariko, ko ndabigereranyaga n'ibibira ahangaha bizatumye abantu bahungama, bizatumye abacu batabye n'umuhunga ibyuma zapfuye. Kristo yageze muri wowe aza kudwangabura, akaguhendagura, akakugira amazu ukaririmba utitaye ku zuba, ukaririmba witaye ku gihe tuzaba turi mu ijuru. Tuziyegerezwa mu ijuru turi kumwe n'abera bose. Yesu azafata umwitero we aduhanagura amarira, ati murakaza neza bana banje, mwanesheje Satani. Hazaba umusutindi, igitondo kiruta ibindi byose. Yesu nagaruka kw'imingoma ye, abakiranutsi tuzahabwa ijambo. Uwo munsi abamarayika bose bazaba badufitiye amatsiko, tuzaba twegamiranye na Yesu, atuzengurutse ijuru byose. Ati ngababona mpfiriye kera, iyi niyo ntama yari yazimiye.